umubyinnyi General Benda ubu maze no kuba umu DJ, aho asigaye yita DJ General Benda. Mwagiye mubona cyangwa se mwagiye mukunda kubera kubyina mumubona kuri social media nk'umubyinnyi. Rero akaba yaciye amarenga ko yatandukanye na girlfriend we cyangwa se copine we Shakira Kay. Ikaba ari couple rero y'ababyinnyi ba hano mu Rwanda bazwi cyane. Bakaba rero baragiye bagaragara cyane mu mavideo bagiye bakora, haba se ama challenge y'indirimbo zitandukanye, kubyina mu mavideo y'abahanzi, ndetse no kuri za Instagram zabo cyangwa se na YouTube. Cyane ko nka General Benda yarafite YouTube channel aho yagendaga ashyiraho amavideo menshi ari kumwe na Shakira. Hari ahantu bajyaga basohoka bakajya kuryoshya ahantu hatandukanye, bakajya Cyangugu, hari aho bagiye no mu ndege bakatwereka bari ahantu muri hoteli barya ubuzima, mbese nyine nk'abantu bakundana cyane. Rero ubu ngubu biri kuvugwa yuko habayeho icyo bitwa kwita gushyira iherezo ku mubano wabo cyangwa se ku rukundo rwabo, aho bivugwa yuko batandukanye. Ibi rero bikaba byaje mu gihe umubyinnyi General Benda yacaga amarenga ko batandukanye mu butumwa yanyujije kuri Instagram page ye. Akaba yagaragaje ko ari single, ndetse ashyiraho inyandiko igaragaza yuko uwo yari yizeye yaba yamuhemukiye. Arenzaho ati, niba ukunda cyane, icyiza nuko waguma uri single, kuko abantu bo muri iki kiragano ibyo ntibakibiha agaciro. Ni mu gihe kandi amafoto ye na Shakira Kay yari kuri Instagram zabo kuri ubu atagaragaraho. Yanditse ati, I'm single as fuck, bimeze nk'umutwe w'inkuru. Arangije arandika ati, I'm single because nobody takes relationships seriously anymore. I'm single because people would rather cheat than work it out. I'm single because I'm smart enough to know people lie and will eventually disappoint you. I'm single because I hate ending up looking stupid. I'm single because I'd rather be with someone that has goals than someone that just parties. I'm single because trust is a foreign word to me. I'm single because I think chasing anyone is a game, and I stopped playing a while back.